guys, welcome back to my channel. Umukobwa wanyu mwiza uno munsi nkambaza n'indi video mbifuriza amahoro y'Imana n'amafaranga menshi aho merere hose. Okay? Turibuze kuganira ku sereri episode 9. Last time muri episode 8 yarangiye madamu w'urugo akinguye urugi agasanga rubanda hamwe na kaceri bari kumviriza ibyo we n'umugabo we bari gukorera mu cyuma. You understand what I mean, okay? And so this is an opportunity to see us her in action. Kubera afashe rubanda bombi arabakubise. Naroni abakubise bahaye arababwira ni bakore pompage. Naroni bakoze pompage, akoze macheri, amaze kubigisha lesson like don't do this, okay? This is not okay. This is not okay in this house. Now when I'm around, no, it's not okay. Arababwira ngo ngahari mufatane ku gitugu n'amaboko yombi nimurangiza mwese museke mwembi museke kugeza igihe nanjye nseke kubera I think this is funny kubera mutekereza yuko bino bisekeje ngaho ni mugende museke baraseka mugore aravuga ati okay I'm done with this arahaguruka arigendera. Mu gihe kaceri hamwe na ntuza bari gukubitwa kaceri hamwe na rubanda bari gukubitwa umuntu arakomanyiza ku ntuza kuri gate noneho Karina aravuga ati teta jya gufungura kuri gate. Go open that gate. I'm busy over here. Teta aragenda arakingura urugi. Who's visiting? Who visits this household anyways that we know of? Ni Steven. Help. Umwana. The first thing avuze ngo nsuhuza ngo mpobera nyegera. Gere mugake. Karibu. Sanu gerageje kubi. See, ibintu nk'ibi abantu bameze nka Steven nibo bajya batuma njya mvuga njya nshidikanya ndi kuvuga ati maybe in my next life ku bantu batekereza yuko bazongera bakavuka. Maybe in my next life I don't want to be a woman because aho uri hose uri umukobwa uri igitsina gore uza abantu bameze gutya disgusting people kubera naro niba ntago biyubaha ntibubaha buri muntu wese kandi aho bageze they do the same thing. And then ikibabaje ni kubera baba bafite role muri ntuza muri community aho ubasanga aho ugiye hose ugiye ku rusengero ubasanzeyo iwanyu bagusangayo bakana ntibaragire n'intuza n'ikibazo yuko uri iwanyu. Teta hari yarari iwabo mu rugo rwa ntuza rwa musaza we ba umugabo abonye nta kibazo cyo kugira cyo kumassaulting cyo kumuharassing. Not only that ntuza musaza we arabibonye musaza we aje gukoma ntuza Steven ari kumubwira ngo weho mpobera n'umukobwa aravuga ati ndose nguhobere nte like what are you trying to do? I've tried. I'm being very passive right now. And then I've got ngo mpobere nkore kubere weho n'uturagiza twigendere ujye kuma. Nzagira inshuti ziri muri iki gipango reka tugende wampo bimugatoye nta bundi buryo nagize gute nta kiremere kirimo sa numpobere dite tuzamuka n'ukuri kose nyine ndagobera muhebura nkora kwibere kwi just nkora kwibere sibikunda Teta yaratangiye gushika kumukurura. Yeah. So imagine hano ni iwawe Teta agari intuza gahe imagine if yarahandi iruhande nta muntu uri bukome. See abantu nk'aba nibura umukobwa abantu nk'aba don't give them a lynch, don't give them n'intuza na segonda y'intuza yakanya kawe. Don't even think about ngo ibyo kubaha ngo ibyo gusukaza. No, umubone ukingura urwo rugi umubone ukomeze iyo warugiye ntumusuhuze ntumuhereze umukono kacyo ntugire ikintu na kimwe mukoraho. Piss me off. And then what pissed me off is even more ntuza ni pastor aje agakoma ngo Steven to my sister
ngo to my sister, disrespect me to my sister, and then avuga ati ngo ngaho ngwino umbwira icyo cyakuzanye. Nansohokera mu rugo natsohokera mu rugo ngo ngwino umbwire icyari kikuzanye, ngwino winjire mu rugo rwanjye umbwire icyari kikuzanye. Icyo nicyo kibabaje cyane kurushaho. Noneho bageze mu nzu bari kuganira Pastor hamwe na Steven. Justification y'intu za actions ziwe ngo nuko ngo ndi umwana w'Imana, sibyo? Not only that, ndi umugabo, sibyo? Ngo Imana yaduhaye intama ariko ntabwo bivuze yuko yatubujije kuzigeramo. Ngo umushumba w'intama ngo ni nawe uyizirya. That's justification yiwe. Aramubwira ati none se nintabikora kuri ntuza kuri sister wawe nzajya kubikora kuri sister wanjye. Urukumva? Uwo muntu bamuhaye intebe mu rugo rwawe. Sibyo? Urareka avuga ayo magambo yicaye mu rugo rwawe. Amaze gukora ibyo akoze ko abikoreye ntuza sister wawe. None se niba utafite izo mbaraga zo kumusohora cyangwa se ngube mukora no muri ntuza uvuga ati you not my friend anymore, birangiriye aha ngaha, ni gute uzagira imbaraga zo kugira ikintu cyo wamubwira abikoreye umwe mu ntuza mu ba church member bawe, umwe mu babiririmbyi bawe, umwe mu bantu bitwa ngo ni ntuza ngo ni intama muri abashumba. Ni gute uzagira imbaraga zo kuvuga ati izo ntama zanjye nzirinde? Ntuzi yuko ntuza gahunda ntuza purpose y'umushumba ni ukurinda intuzi intama ziwe. And then ufashe hariya ntabwo ari igisiga, ufashe intuza intare mu zindi uzishize hagati y'intama zawe ngo ngaho unyoborere intama. Right. Sibyo? And you know what? Nibagiwe ndi kuvugisha kubera nawe muri za ntama ze yaragiye arya. Akaba aricyo cyari kizanye na Steven yaraje kumubaza ngo none se ngo ejo bundi ntuza zitarampamagaye. No, atari teta. Ejo bundi Sabine yarampamagaye ariko mbwira ati hey no kuri Pastor yambabaje. Pastor yaje kunsura, aje kunsengera. Yaje kunsengera turabikora antera inda none yaramborotse, ntabwo mfite uburyo namugira. So right now episode irangiye, Pastor amaze kumenya yuko Sabine atwite inda yiwe. But before Steven aza kubitubwira twabibonye kubera twabonye ntuza pregnancy test yo Sabine yafashe. So she really is pregnant, but whose child is it? Because bitewe na ntuza yego twaswiminga ni ntuza ni Pastor, but bitewe na ntuza na personality ya Steven, umwana afite nimero za Steven. Yeah. Not only that, hari ntuza possibility yuko Pastor atatera inda katabyara. Mu yandi makuru, Shema na Rubanda barahuye. Rubanda yaragiye kugira icyo nkundira Rubanda, we stays consistent, no kubera agaburira buri muntu wese, ibyo turabimukundira. Agaburiye Shema urunyanya, naroni agaburiye Shema urunyanya, araramwiyamye ati ntukajya unzanaho iby'imyanda hano. By the way, unukazanjye nzanaho iby'imyanda kubera ntuza Shema aracyakora iperereza, aracyashaka uburyo, aracyashaka kumenya ntuza Sabine, aracyashaka kumenya Teta. My boy, you have her number, like talk to her. Did you stop texting her? We only saw that once. Ntabwo namuhamagara se. Anyways, again, this episode triggered me kubera abantu bameze nka Steven
bari hose. Nibura umwana w'umukobwa, please, bafatira imyanzuro. Don't be intimidated by them. And the worst thing about them is that nobody's gonna come and save you. So you gotta have a strategy weho ubwawe yo kuba ntuzi bya bintu by'abavuga ngo washize isoni. Bariya nibo wagakwiye gufataho ntuza practice ukabashiriraho isoni, ukabatuka, ukabakoza isoni ku buryo bazajya bakureba akavuga ati umva reka nze nkore yutani njye ku bandi. Kibazo ni ntanuko. Anyways, that's what I had to say. That's it for episode 9. Episode 9 irangiye tuzi yuko ntuza Sabine atwite. Ibizaza Pastor probably azagira. Either Pastor azagenda agiye gusanga Sabine, cyangwa se Sabine ubwe azaza mu rugo rwa Pastor kubera aracyaramubrotse, aza ku mugore wavuga ati umugabo wa kantera inda, yarangiza akagira ntamenye ibikwiye ibyo akwiye gukora. So drama biriyongera. Okay? Anyways, guys, I'm gonna end this episode here. And thank you so much for watching. Niba wakunze, niba warebye ino video kugeza ahangaha, subscribe. Yeah? Tuzarangiza ino series so you can watch the rest of the series with me. Yeah? Imana ikomeze kubarinda. Bye. Mwah.